Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Benezeri, karibu dusenge. Zaburi ya 90 umurongo wa 17 haravuga ngo ubwiza bw'Uwiteka Imana yacu bube kuri twe, kandi udukomereze imirimo y'intoki zacu, nuko imirimo y'intoki zacu uyikomeze. Amen. Ubwiza bw'Uwiteka Imana yacu bube kuri twe. Haleluya. Ubwiza bw'Imana yacu. Imana igira ubwiza butangaje. Niyo mpamvu rero niba wirebaga akaba igihe ubone kuri mubi cyangwa se ubona ibitagororotse bidatunganye kuri wowe, hari ibihengamye, hari ubwira Imana ngo ubwiza bwawe bumbonekeho. Hari Imana zikadushyiraho ubwiza bwayo, faveri. Iyo faveri ibaho, iyo faveri ibaho, Imana ikagushyiraho ubwiza. Nubwo hari icyo waba ubura, ariko Imana yagushyizeho iyo faveri y'ubwiza, nukuri ntawe utakwifuza, ntawe utakureba yumve yakugirira neza mu buryo bumwe n'ubundi. Ngo ubwiza bw'Uwiteka Imana yacu bube kuri twe. Ubwiza bw'Imana yacu, Imana yacu irera, kandi aho ni mu mubiri narimvuze. Hanyuma mu buryo bw'umwuka tugendana no gukiranuka, tugenda dukiranuka. Imana ni nziza kuko yo irera, iratunganye, ikora ibyiza, kuri yo byose ni byiza. Haleluya. Natwe rero tugende dutunganye, tube beza imbere y'Imana yacu, dutunganye, imitima yacu itunganye, ntacyo umutima udushinja. Hanyuma mu isi bifatika tubwire Imana ngo ubwiza bwawe Mana butubeho, faveri yawe itubeho. Haleluya, haleluya. Iri jambo kandi ba bantu bafite ibiheri mu maso by'indwara cyangwa se hari umuntu ugeze kurwara ibiheri akaba ari ibitererezanyo, n'ukuru isura iba mbi rwose, ukaba ubona wifiteho icyo kintu kitari cyiza. Iri jambo warisengeramo ukabwira Imana ngo Mana mvura, hanyuma kandi ubwiza bwawe bumbeho, faveri y'Imana ikubeho. Ngo kandi udukomereze imirimo y'intoki zacu, ngo nuko imirimo y'intoki zacu uyikomeze. Uyu munsi abantu mwese mufite akazi mugasengera icyo cyifuzo cya kabiri. Icya mbere no gusenga ngo ubwiza bw'Imana butubeho, n'Imana nitugira beza, faveri y'Imana ikatubaho. Nukuri ntawe utatwifuza, ntawe utakwifuza kubana natwe ngo tugirire neza, duheshe ibyiza, aho kugira ngo tugirirwe nabi tubone n'ibibi. Haleluya, haleluya. Kandi Imana idukomereze imirimo y'amaboko yacu. Ahangaha abantu mufite akazi mugasengere, abantu mwifuza guhinduza akazi musenge, icyo cyifuzo kizamure. Abantu b'abashomeri ubwira Imana ngo Mana wavuze imirimo y'intoki zacu, ngewe ati nta mirimo ufite. Uwamanika amaboko ubwire Yesu ati Yesu nta mirimo ufite. Ubwire Yesu ngo ni hehe nashyira urushundura rwanjye. Ba Petero na Yohana bagiye kuroba, ariko bakarobera muri sayidi itariyo. Ngo nuko ngo bararoba bakesha ntacyo bafashe. Yesu ahageze arababwira ngo nimushyire mu yindi sayidi. Bari bakoreye, sinibuka niba ari ibumoso niba ari iburyo, ariko Yesu ahageze arababwira ati nimushyire ku yindi sayidi yo batari bakoreyemo, cyangwa se mu rundi ruhande. Niba bari iburyo, Yesu arababwira ngo nimushyire ibumoso. Niba bari ibumoso, Yesu arababwira ngo nibashyire iburyo. Ibintu nk'ibyo ndashimana, sindi kwibuka aho byanditse, ariko iryo jambo riri muri Bibiliya. Rero natwe ushobora kuba wari uri kurobera hatariho, ushobora kuba wari uri gutekereza ibitari byo, ushobora kuba wari uri kugira ngo ni amashuri, kandi yenda Imana yarakujyanye kwiga ngo ugire ubumenyi, ariko ikaguhera umugisha mu bindi. Imana yarakujyanye kwiga ngo inakurindire icyo gihe wamaze mu mashuri ari uburinzi n'urugero, hanyuma igufitiye umugisha ahandi. Yarasabwa ngo umenye ngo ni hehe washyira urushundura rwawe. Hari igihe Imana yakujyanye kwiga ngo ayo mashuri agutunge, akugirire umumaro, ariko ntiwizere amashuri, ahubwo wizere Imana yaguhaye kujya kwiga ikaguhesha icyo kugutunga. Rero hamwe no mu buryo bumwe n'ubundi, bitewe na buri wese uzi uko wasenga, ariko nibyo byifuzo dufite uko ari bibiri. Imana idusireho ubwiza bwayo, kandi imirimo y'amaboko yacu irindwe, ihabwe umugisha. Uwiteka yikomeze ayiduheremo umugisha, ayitunganye, kandi natwe tuyikore dutunganye. Niba ari business ukora, uyikore mu gutungana. Niba uri umwubatsi wubaka utungana, niba uri
mwarimu wigisha utungana, niba uri umutayeri udode utungana. Haleluya, Imana igukomereza uwo murimo. kandi iyo dusengera imirimo yacu, ntuzajya ujya gusengera umurimo wawe ukora cyangwa se akazi kawe ukora ugiye bikagusengera amagara mazima. Amagara biragendana n'iki cyifuzo, ko ntiwaba udafite amagara ngo ujye ku kazi. Tugomba no kwibuka abwira Imana ngo Mana, amagara mazima. Imana itanga amagara mazima kugira ngo ubone uko ukora uwo murimo neza, kandi Imana idukomereze muri iyo mirimo. Ushaka ko wirerera abana mu rugo, uwo nawo ni umurimo wirirwa mu rugo ukora imirimo yo mu rugo, aho naho muri iyo mirimo Imana ihakugiriremo neza, ihagukomereze, twambike imbaraga, itubashishe mu buryo bumwe n'ubundi. Haleluya, reka dushime Imana, hanyuma tuzamure tubwire Yesu ibyo twifuza uyu munsi. Haleluya, muri iri jambo ubu buntu tubwakire, abidukomereze. Yesu ndagushimiye, ndagushyira hejuru mwami. Uri Imana nziza, uri Imana yera, uri Imana y'ububasha. Mana ndagushima, Mana ivuga bikaba, aka kanya himbazwa. Tukuramburiye amaboko Mana. Haleluya, tukuramburiye amaboko no kubahwa, tukuramburiye amaboko no kwizerwa. Nta yindi Mana itari wowe, nta yindi Mana iriho. Urakoze kwemera kuduha ubuzima, guhumeka ku buntu tubikesheje wowe, guhagarara uyu mwanya tubikesheje wowe mwami, kureba kuvuga byose ni wowe. Turagushimiye impano y'ubuzima, kubaho ni wowe tubikesheje mwami. Wagize neza, twemerera uyu munsi ukawuduha, twemerera uyu munsi ukawukora, ukawutuzanira mwami. Haleluya, ukawuturemera kugira ngo tuwunezererwemo, kugira ngo tuwugiremo amahoro, kugira ngo tuwugenderemo, kugira ngo tuwugushimiremo, tuwuguhesherezemo icyubahiro. Turabigushimiye mwami. Nyemerera uganze Kristo mwiza, nyemerera utegeke uyu munsi Yesu. Ntaba ari twe, ahubwo izina rye rihabwe icyubahiro. Aho turi bujye, izina rye rihabwe icyubahiro. Ibyo turi buvuge, izina rye rihabwe icyubahiro. Ibyo turi bukore, izina rye rihabwe icyubahiro. Twicaye, izina rye rihabwe icyubahiro. Tuvuga, izina rye rihabwe icyubahiro. Tugenda, izina rye rihabwe icyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Mana nziza, turagushimiye, turaguhimbaje Yesu. Yesu tugushyize hejuru, turagushimiye, turaguhimbaje Mwuka wera, turabigushimiye, turaguhimbaje wowe uva kuri data. Haleluya, Mwuka w'ubuntu. Haleluya, haleluya, haleluya. Turagushima uyu mwanya mwami. Amaraso Yesu natunyuremo, twozwe mu mwuka wacu, twozwe mu ngingo zacu, imibiri yacu yozwe, umutwe, igihimba, amaguru n'amaboko, buri rugingo rwacu rwose rwitse amaraso ya Yesu. Haleluya, haleluya. Imbabazi zawe mwami nizitubeho, amazina yacu tuyitse mu maraso ya Yesu, yozwe, atunganywe. Ntaba ari twe uyu munsi, imbabazi zawe ziganze mwami mu mibereho yacu, mu mikorere yacu. Turasenze Yesu, ubwiza bwawe nibitubeho, nibube ku masura yacu, ubwiza bwawe nibutubeho, nibube mu mwuka wacu. Ibyari ibibi nibiveho mu izina rya Yesu. Ubwiza bwawe nibudutwikire, ibibi byari bidutwikiriye bituveho mwami. Ubwiza bwawe nibube mu mibiri yacu, ubwiza bwawe nibube mu buzima bwacu, aho tugenda, aho duca hose, aho duhagarara, aho turi. Ubwiza bwawe mwami nibutubeho, turabagirane. Haleluya. Ubwiza bwawe bwageze kuba muri kuri Mose, ubwo yavaga ku musozi nuko amanukana ubwiza bwawe ngarabagirana. Natwe ubwiza bwawe butubeho mwami. Haleluya. Mu migenzereze yacu, mu mikorere yacu, mu mwuka wacu, ubwiza bwawe butubeho. Haleluya. Ibindi bibi byari byaradusizwe, byari bituriho, bitubeho mwami. Isura yacu ibe nzima, ibe nziza, aho tugenda background yacu ibe nzima, ibe nziza. Ibyari byarapfuye bisanwe n'ubwiza bwawe bubisane. Faveri yawe mwami, ubwiza bwawe buri haremerwa, ubwiza bwawe buriho mwami. Haleluya. Ibintu birakunda, ubwiza bwawe bwamanutse, nta kidashoboka. Ubwiza bwawe butwuzure, ubwiza bwawe mwami tububone, ubwiza bwawe mwami bukorane natwe, ubwiza bwawe bwo ku mazina yacu mwami. Ibibi byari bihariho bisibwe n'ubwiza bwawe. Haleluya, haleluya. Rega abeza ntawe utabifuza, abeza ntawe utabakunda, abeza ntawe utabemera. Natwe mwami ubwiza bwawe butubeho mu buzima bwacu. Dusengeye imirimo y'amaboko yacu mwami, reka ihabwe umugisha. Abadafite
abafite akazi ndabasengeye ubaha akazi mwami, abifuza guhinduza akazi bakora, aba bose imirimo y'amaboko yabo mwami. Haleluya. Ijambo ryaravuga ngo twerekeje amaboko uzaduha umugisha. Ndasenze mwami, buri muntu wese aho yerekeje amaboko uyu munsi ahabwe umugisha, hagirirwe neza nawe mwami. Urinde abantu kuruhira ubusa, ahubwo kubera ubwiza bwawe babone. Haleluya. Izina ryawe niryubahwe. Turasenze Kristo mwiza, amagara mazima. Tudafite amagara ntabwo iyi mirimo y'amaboko twabasha kuyikora. Amaboko atari mazima ntabwo byakunda. Amagara mazima, twisengeye amagara mazima, umutwe ube muzima, amaboko abe mazima, amaguru abe mazima, igihimba kibe kizima, ingufu mu mubiri. Haleluya. Indwara zikire ziduhunge kugira ngo tubone uko dukora. Haleluya. Imibiri yacu turayinika mu maraso ya Yesu yozwe, turayinika mu bwiza bwawe. Ibyari bibi byari birimo by'indwara bivemo, ubwiza bwawe butuvure, ubwiza bwawe burepare ibyari byarapfuye, ibyari byaramunzwe, ibyari bidakunda, ingingo zitari zigikora zibe zizima mu izina rya Yesu. Yesu ibyahumye bihumuke mu izina rya Yesu. Yesu imyumvire yacu, imikorere yacu, imigenzereze yacu mwami, amaboko yacu ahabwa umugisha, amaboko yacu ahabwa umugisha, imirimo y'intoki zacu ihabwa umugisha. Uyikomeze mwami, turindire ubuzi, tubugotesha amaraso ya Yesu. Utuzi waduhaye turaturindisha amaraso ya Yesu. Turindisha abakorege babi, uturinde abashefu babi, uturinde mwami, ahubwo uduhe igikundiro. Ubwiza bwawe butubeho, birakunda, birashoboka. Ubwiza bwawe butubeho mwami Yesu, biremera. Abikorera bahabwa umugisha. Haleluya. Ndasenze mwami kugira ngo ukingure ikirere, abera bagira amaproje, abera bayasohoze, abera bafite amaproje mu mitwe yabo bayakore, abera babuze igishoro bakibone, abera bafite ibyo bari bahagaze imbere bakubwira kubw'amaproje yabo mwami, uyabafungura, bafungura icyo kirere cy'amaproje, bafungura icyo kirere mwami. Abera babuze impapuro kugira ngo bakore ama business yabo, ufungura ikirere mwami. Tanga amahoro ku isi, tubona aho dukorera mu izina rya Yesu. Turasenze mwami, ukinga ibyo gukingwa, udukingurira imiryango y'umugisha, udukingurira imiryango mu bantu, udukingurira imiryango mu kirere, udukingurira imiryango mwami hafi na kure, dukingurire Yesu mu izina rya Yesu. Iyo miryango tuyinjiremo, duhabwe umugisha, tugubwe neza. Uwiteka utugirire ubuntu, uha imirimo y'amaboko yacu umugisha nk'uko wabigambiriye, kandi ubwiza bwawe bwomatane natwe uhereye none kugeza Yesu agarutse. Amen, amen. Shalom. Yesu abarinde.